Ndamutse nkubwiye ngo nsanga cyangwa duhurire ku ishuri rya IPL Nyandungu cyangwa se kuri Nyandungu Great Lakes School Complex, ushobora kumbwira ko utahazi. Wenda no muri batanu wabaza, babiri nibo bakubwira ko bahazi, gusa ndamutse mvuze ni duhurire ku ishuri ryo kwa Haji, ntibyakugora kuhamenya ubaye uri mu mujyi wa Kigali, kuko niyo wabaza bakuri hafi. Muri batanu wabaza, batatu bakubwira ko bahazi. Benshi bamenye nko kwa Haji. Ishuri ryatangiye mu mwaka w'1999 muri Nzeri, ritangira na abanyeshuri 62 gusa, nabwo bigaga mu cyiciro rusange cy'amashuri yisumbuye, nk'uko Rwagasana Saidi uzwi ku izina rya Haji, akaba ari na uhagarariye ishuri mu rwego rw'amategeko, akanaba mu batangije iri shuri bigarukaho, akaba ndetse yanasobanuye aho kubira ishuri ryaramenyekanye nko kwa Haji byaturutse. Ubundi izina Haji ni rikoreshwa n'abisilamu bose bagiye Maka, bakitwa ba Haji igihe bari mu rugendo. Kuba rero banyita Haji, wende bamenye yuko nk'umuntu uhagarare ikigo cyangwa se ibigo bibiri by'ishuri, hari ikigo cya Groupe Scolaire IPL Nyandungu, hakaba n'ikigo cya Great Lakes School Complex, icyo kikaba ari cya primaire. Aho rero ko abantu bakunze kwita kwa Haji, kwa Haji, kwa Haji, ikigo kwa Haji, benshi ugasanga ari kubavuga. Nuko byagenze mu by'ukuri intambara ikirangira, twebwe twaricaye dusanga ibigo by'amashuri byari bikeya, twica turi abantu batandatu, twemeza kumva twishyira hamwe twumva ko twakora ikigo cy'ishuri kikigisha abana b'abanyarwanda, kuko kenshi cyane twasangaga mu dini ryacu bigisha yuko umuntu wigisha umuntu ubwenge afite amahirwe menshi imbere y'Imana. Dushingiye kuri ibi byose rero twavuze ngo twubake ikigo cy'ishuri cya segonderi. Twubake ikigo cy'ishuri cya segonderi nicyo cyatangiye. Cyatangiye 1999 bigishyira mu 2000, ko cyatangiye mu kwa 1999. Dutangiza abanyeshuri 62 ba Trocome gusa. Hanyuma bagiye biyongera ku kigo cyagiye gikomera, dusama section barayaduha, dukomeza ishuri irakora, tugira abanyeshuri netse, tugiye kwa dufite abanyeshuri benshi ba FARJ, tugeze igihe twagije mu banyeshuri 1017. Ese kubira ishuri ryaratangiye rifite icyiciro cya mbere cy'amashuri yisumbuye gusa, amashuri abanza yo yaje kuvuka ryari? Rwagasana Saidi arakomeza. Tugeze mu mwaka w'2002 twongera gushyiraho igitekerezo cyo gutangiza ishuri rya primaire. Turavuga ati reka dutangize ishuri rya primaire, abana bacu bazajya bava muri primaire tuzajya tubazamura muri secondaire yacu. Naho igitekerezo cyavuye cyo gushyiraho primaire, ubwo rero dushyiraho primaire iyo twise Great Lakes School Complex, naho ikigo cya secondaire kitwa Groupe Scolaire IPL Nyandungu, ariko association yacu kitwa Association Islamique pour la Promotion de l'Education au Rwanda. Niko twashatse kubyita kuko twumvaga ibyo bidushimishije. Si ukuva ko abakigize bose ari abisilamu, hari n'abandi batari abisilamu, ariko njyewe nabisabye nka bagenzi banjye barabyemera, kuko n'intego mpamvu twabise gutyo no kwiyo nyigisho najyaga nyumva mu dini y'abisilamu avuga ngo iyo wigishije abantu ubwenge bakajijuka Imana iragukunda ikaguha n'imigisha. Birazwi kandi biramenyerewe ko buri kintu cyose gitangira gifite intego. Bwana Haji Rwagasana Saidi na bagenzi bawe, mutangiza ishuri mwari mufite iyihe ntego? Ni ikihe kibazo mwari muje gukemura? Ikibazo cyakiriho muri icyo gihe, reba intambara kimaze kurangira, ibigo by'amashuri bya leta byari bikeya cyane. Turareba turavuga ngo ubwo noneho igihugu cyacu kimaze kubohorwa, igisigaye ni ukwigisha abana bahari n'abandi bacitse ku icumu bakajijuka bakamenya ubwenge, kuko iyo umuntu atize ntacyo amenya. Niba twateganya ko igihugu cyacu mu minsi iri imbere cyaba kimeze neza, ni uko twagomba kwigisha abana.
ni umugambi twashyizeho kugira ngo twigishe abana hanyuma bajijuke n'abazakorera igihugu ariko barize niyo ntego twari dufite no gukunda uburezi muri rusange ubundi abama muri twebwe rwose twakundaga uburezi cyane twakunze uburezi ntago bakigiye mara kuvuga ngo ni bimwe by'abantu bajye mu gushaka amafaranga kuko nakurikiranye abantu bajye muri iki kigo ntago ari abantu baba bavuze ngo bashunze bajye gushakira amafaranga ahubwo ni ukunda uburezi mu kwifuza kumenya byinshi birambuye kukuba ibi bihira ishuri ryafunguyemo igihugu cyari kigihanganye n'ingaruka zaturutse kuri genocide yakorewe abatutsi muri mata 1994 birimo kongera kubaka bamwe mu mitima ku mubiri ndetse n'ibindi bibazo igihugu cyose kikiva mu bihe bikomeye nk'iby'u Rwanda rwanyuzemo gihura nabyo mwebwe mwatangijira ishuri haba hari imbogamizi mwahuye nazo zaturukaga ku bihe bikomeye igihugu cyari kivuyemo ese mwabyitwayemo mute urumva nta gushobora gukora ikintu ngo ubure imbogamizi ariko iyo ukora umurimo ukunda ushaka intagahato ni ngombwa imbogamizi uhora nazo ugerageza kurwana nazo imbogamizi twahuye nazo kubera abana twigishaga urebye ntabwo bari bameze neza cyane icyo gihe noneho bakumva interahamwe zateye ati baje kutumara tukabahumuriza tukababwira oya igihugu cyacu kiri maso kirahari ntago bazaza ngo bagera hano mwihangane kandi koko ibyo twababwiraga babona bigeze yabasanga nta muntu ageze ikigare bareyo hirya ku mipaka za Kongo n'ahandi tukababwira tukabakaruma mu buryo ari uko twabanaga nabo kuko nawe baragize ibibazo ariko hakabemwe nabandi wabonaga koko bafite umutima ukomeye bagashobora nawe kubwira abagenzi bako bashobora kwihangana bakiga ubwo na leta ibemere kubishyurira Minerval kandi kabafata neza itari nka leta yashize ibyiza nuko twakwiga abona abanyeshuri bamwe babwiraga abandi natwe nuko tukabakaruma tubabwira ati nyaboneka ubu igisigaye mwabuze imiryango yanyu mwabuze iki ubu umuryango musiganye ukomeye ni ubuyobozi bwanyu bwiza ubitayeho ubashyize mu mashuri ndetse buzabakura n'ibindi bitari ibi nuko twabakarumaga ariko nta kibazo twabanye nabo neza kugeza igihe bigabanukira abana bagabanuka kuko bagendaga barangiza ku myaka ishe bagendaga baganuka byigabika batsinda bazamuka bajya muri university kuva mu mwaka w'2023 u Rwanda rwatangije gahunda y'uburezi kuri bose mu rwego rwo gufasha abana b'u Rwanda kugira ubumenyi bw'ibanze ni mu gihe muri 2009 leta yatangije gahunda y'uburezi bw'ibanze bw'imyaka 9 nyuma y'imyaka 3 gusa iyi gahunda ishyizwe mu bikorwa yaravuguruwe uburezi bw'ibanze bushyirwa ku myaka 12 kugira ngo u Rwanda rugire ubukungu bushingiye ku bumenyi iyi gahunda nshya yatangijwe mu kwezi kwa Nyakanga 2011 none haji iyi gahunda ko yagize ingaruka zikomeye by'umwihariko ku mashuri yigenga mu Rwanda namwe mwaba mwarahuye nazo muri ya myaka igihe ubuyobozi bw'igihugu bwarebaga ati abana bacu kugira ngo bige neza kandi bashobore kwirwanaho nuko bashyiraho imyuga ibyo myuga rero yigishaga abana kugira ngo agire ubumenyi bashobore kwibeshaho hanyuma leta imaze gukiraho ubwo buryo twaricaye turareba tuzavuga ati nubwo ari ikigo cy'imyuga se turavanta ibikoresho twaratekereje abanyamuryango twigera amabanki mu 2014 kuko mbere yaho twari dufite indundi kureje dukya twakuraga ariko tugasanga bidashoboka kubera ko twari dufite ibintu bya technique kubaka electronique computer science e comptabilité urumva ni na hotel na tourisme byose ni ibyo nibyashakaga bikoresho kandi bigezweho mu buryo abanyeshuri bagombaga kwiga bafite ibikoresho twaranyarutse ubwa mbere imbere ya 14 turafata n'amafaranga twagiye muri beser baduha miliyoni 30 tukora za ordinateur tuzishyiraho turishyura bigenda neza bongeye badukopa n'ubwa kabiri turishyura
bigenda neza noneho muri 2014 tugerageza gusaba amafaranga Banque Populaire twasabye amafaranga baduha miliyoni 250,705 aya mafaranga yo arayo gukora iki ni ukubaka amazu no kugura ibikoresho by'ishuri kuko ubwo ibintu bya electronique birahenda ibintu by'amahoteli ama kwiga guteka no kugira gutya amakuziniere amafrigo n'ibindi byose birahenda dufashita idene kugira ngo tugure ibyo bikoresho turakora gusa akabazo twaje guhura nako nuko leta mbere yigishaga kugeza muri 9 hanyuma iza gushyiraho kugera muri 12 bundi muri politiki rusange ya leta ni byiza cyane byari byiza kuko byatumaga abana bashobora kwiga ari benshi kuko harimo abandi bana bananirwa kwiga kubera ko batabonaga minivani ariko leta irareba ati ibyiza nuko twashyira imbaraga mu mashuri abana bose bakiga mbere rero bakimara gushyiraho kugera muri 9 twaravuze ati ubwo ntacyo bitwaye bwashyize kwiza muri 9 amashuri ya privé yose niko arameze ubwo twebwe tuzafata abana guhera mwaka wa 4 wa 5 wa 6 hanyuma leta nayo imaze gutegura kugeza muri 9 ibonye imaze gutunga rimaze neza yongeraho kugera muri 12 ariko imaze kugera kugera muri 12 abanyeshuri mu mashuri ya privé baragabanutse hose si hano no mashuri ya privé baragabanutse nubwo namwabaza mukabaza afite amashuri ndetse n'ibindi bigo byinshi byarafunze kubera ko ababyeyi babonye amashuri y'ubuntu leta ibaha ibaha buri kintu cyose nta minerval batanga hano mu mashuri ya privé twabazaga minerval kandi koko niyo twagenderagaho kuko minerval niyo tuguramo ibikoresho niyo byutwakama amazon niyo duhemba abarimu ndetse niyo dufasha gukora byose ndetse no kurushyira amadeni igihe abanyeshuri rero bagabanutse twatangiye kugira ikibazo batangiye kugaruka rero kugabanuka rero ryari guhera 2015 abanyeshuri batangiye kugabanuka benshi baragenda muri ibi bihe u Rwanda kimwe n'ibindi bihugu bitandukanye hirya no hino ku isi ruhanganye n'icyorezo cya COVID-19 twabonye leta ishyiraho uburyo bwo gufasha amashuri gutunga abanyeshuri ibitarakozwe mu mashuri yigenga muratubwira uko mwabyitwayemo ingaruka mwahuye nazo ndetse munatubwire ku kibazo cyo kuba hari amakuru avuga ko iri shuri kuri ubu ryamaze gufunga imiryango niba ari byo koko nigiye COVID-19 itangiriye yaratangiye ibintu byose bisa nk'aho bihagaze ku isi yose sinjye ngenyine na abantu bose wabagare hejuru yababaga ukwe nuri hasa kabaruko twese byatugezeho aho rero twananiye kwishyura banki birahagarara ariko leta iravuga ati aba bantu ntibari gukora ntimubishyuze nonaha muzabishyuze batangiye gukora ariko ibyo barabikoze koko ariko inyungu zabo zigakomeza siyongera mu buryo muri la COVID twatanye kongera gutangira hamaze kugira nka miliyoni hafi 40 ziyongereho zo kwishyura icyo kibari ikibazo none kiyongereye ikibazo gikomeye cyane abanyeshuri bishyuraga 180 minerval iyo 180 kugeza igihe abana bayakoreshaga yose kubera ishuri buze amafaranga hakaze haza ikibazo no 2016 za kubyumuyobozi w'ikigo ndavuga ika nkwerekeye iminerva yakatuyigabanye mu kabiri kuko abana bagomba kwiga bamukaguramo ibikoresho bakiga ariko mwe murakoresha ibindi bikoresho bikabura eka tuyagabanye mu kabiri ndabwira mbira ubuyobozi bw'ishuri direte namya ngo ndashaka ko mufungura indi konti ikamwe mukaya mfata 60 niyo tubageneye 20 akajya hari aya 20 akazi kayo azajya akora iki rero naye kugura ibikoresho by'ishuri abanyeshuri bigiraho byose andi abanyeshuri bashaka gusohoka kujya kureba ibyo hanze mu kwishyura amabisi mukabatwaramo aya mafaranga dushyiraho kuva nabikora gutyo
mu byukuri byaramfashije ko abanyeshuri ntago bongeye kubura ibikoresho ntibongeye kubura ingendo byagenze neza gusa ahantu wenda mujya mumva abanyeshuri basakuza n'ibindi bivuga ahantu bitagenze neza nejo bundi dufunga ishuri ndakubyara impamvu twafunze ishuri hariho abanyeshuri bakeya twa twavuze kuwa kane kuwa gatanu niho basigaye kujya mu rugendo bataragenda urugendo shuri rwo hanze abo koko batubwiye ati dufunga amashuri abo ntago bagiye ariko ntago bisobanura ngo niba batagiye ngo y'amafaranga ngo niba rugendo ntago ariko bimeze nayo kwiga muri rusange byose hamwe ko yari kuri Minerva niko twagabanyije mu bice bibiri reka ngaruka rero ku cyo gufunga ishuri kugira ngo dufunge ishuri icya mbere twarebwe ibisabwa kugira ngo ishuri rifungwe dusanga ishuri kubera ibibazo by'imyenda na covid abanyeshuri batishyura neza kandi bishyura n'amafaranga makeya dusanga bitazashoboka kugira ngo ishuri rikomeze nidukomeza gutya bazahateza cyamunara duhombe twakoze inama kuri 2021 z'ukwa gatanu uyu mwaka twemeza yuko ibyiza ishuri twari hagarika hagasigara primaire akarikora naho seconde tukayihagarika kubera yuko twabonaga na primaire zapfa kuko seconde nta yigishoboye yonyine kwishyura miliyoni 16,700 noneho tukavuga ngo noneho primaire muzane miliyoni 8,000,000 nabo hepfo bazane miliyoni 8 duteranye twishyure uwo mwenda ariko tuza gusanga primaire kuhagwa itashobora kugenda neza kubera ko amafaranga turuko yatanga akajya kwishyura umwenda kandi umwenda warafashwe na secondaire duhitamo kuvuga ngo ishuri rero rya secondaire reka turihagarike hanyuma nitumara kurihagarika ishuri rya primaire tuyishyikire rikore neza dushaka umukiriya aguraho hantu hari ishuri n'amazu twishyure banki nitumara kwishyura banki twishyure n'abandi bose si banki simwe dufite mu mwenda ni banki ebyiri kubera ko twari dufite ahantu hepfo no haruguru hari aho twatanzeho garanti hano baduha ku deni rya kabiri muri kosheni twatanzeho primaire ya hepfo yafashe muri banki populaire turareba icyo gihe twize dusanga bitazashoboka kugira ngo ishuri rikomeze nirikomeza yose tuzayabura ntazakura neza duhitamo guhagarika iryo shuri kumubwo buryo ko twabonaga amafaranga yinjira asohoka ni menshi kuruta ayinjira tukavuga ngo ntacyo tuzageraho tuzasigara tubeshya abana ngo turigisha kandi tutigisha nta bikoresho bazabona ntituzahemba abarimu neza bazigenda igihe cyose bashatse dusanga twaba ari uguteka umutwe ari ukubeshya twemeza rero ko ishuri ryahagarara nuko twafashe icyemezo cyo guhagarika ishuri ariko hari amategeko twagomba kubahiriza niyo twagombye kubahiriza hanyuma ikibabaje ni uko abantu bagenda bavuga ngo ntago twahamagaye ababyeyi ntago twakoranye inama nabo kandi bazi muri icyo gihe cya covid ko nta nama twagombaga gukoresha nta na rimwe yewe n'abanyeshuri ntitwabicagaza ngo tubakoze inama byari bibujijwe twebwe rero twabibwiye abanyeshuri twegeranye twamaze gutegura ibindi byose kandi abanyeshuri twari dufite ahandi bagomba kwiga ko twabashakira ibigo bibiri bafite amasegisiyo nka yacu twamaze gushaka ibigo bibiri muzajya kwigaho ibyo bigo birahari dufite impapuro zabyo tugira ngo twabyanze tubibeka na minisiteri twabitanzeho turi babwira ibi bigo bibiri hari esa Nyarugunga hari na aperwa ikabwa nayo twajyanye amasezerano baba bafite amasegisiyo nka yacu ko bazafata abanyeshuri ubwo tubibwira ababyeyi tumaze ame tubibwira abanyeshuri kuko ababyeyi bintu twagomba kubabona ariko n'ababyeyi twarabandikiye ku rubuga twahuriragaho tukabibabwira babwira abanyeshuri babwira ababyeyi ku rubuga urumva bamwe barabyumva abandi babyumva kuko burya agahinda k'inkoko kamenywa n'inkiki yaturiyemo uwo ni umunyarwanda aciye umugani kandi ikindi umenya ko
umutwaro uremewe uremeye umenwa ni wikoreye ibyose twabiye dusanga twe turi kuvunika dusanga dushaka kubeshya abantu twikiye twaba ngo tugiye kwigisha abana bagira ubwenge bagicyo amari igihugu ije dusige tubabeshya ngo turigisha tutabaha abarimu bashoboye abarimu bahora bigendera mu gihembwe mu mwaka ajya kurangira tumaze guhindura nk'abanyeshuri kabiri gatatu kubera kugaya umushahara no kudahembwa neza twasanze icyo kintu tutagikora byose twabishingiyeho duhagarika ishuri Rwagasana Saidi kandi atangaza ko amashuri yose bari bafite atafunze nk'uko benshi bakomeje kubyibeshyaho ngo kuko hari ibyiciro bisigaye amashuri abanza kuva kuri maternelle kuzamuka kugeza mu wa gatandatu hakiyongeraho na trocome kuva mu wa mbere kugeza mu wa gatatu abo icyo nicyo kigo dusigaranye niyo mpamvu dushaka kukita kugira ngo kibe cyiza tugishyireho imbaraga zacu dusigaranye tudatandaraje ngo dushanyuke kandi mu buryo budashobotse ku kibazo cya benshi biyumvisha ko iri shuri ryakira abanyeshuri baba Isilamu gusa Rwagasana Saidi atangaza ko bihabanye n'ukuri ikindi anatangaza ko iri shuri rifite ubushobozi bwo gucumbikira abanyeshuri bagera kuri 650 bityo biterwa n'amahitamo y'umunyeshuri kuba yakwiga ataha cyangwa se acumbikirwa mu kigo mu byukuri icyo kibazo ni cyiza cyane ngira ngo siwe wenyine n'abandi bose bibwiraga kandi ko twigisha abana iby'idini ntago ariko bimeze bitewe n'iki rero kuko abana bacu twasaba kubambara neza imyenda migari ndetse abakobwa bakitwikira ibyo ni ikintu twarafasheho ko abana bakwambara gutyo uniform ariko ntago bivuga yuko abiga hano bose ari abisilamu ugarutse ukareba kuva na kera kose n'igihe abanyeshuri bari benshi ntago twigize kurenza abanyeshuri ijana muri secondaire guhera mu wa kane kugeza mu wa gatanu ntago twize kurenza abanyeshuri ijana b'abisilamu igihe twari dufite 1900 bagenda bamanuka na n'ubu dufunze ngira ngo mu bana twari dufite 544 twari dufitemo nk'abanyeshuri 60 abandi bose ati ari abisilamu ariko babaraga mwambara umwe ntabwo aricyo cyabujije kuza rero abantu barazaga kuko babonaga bose bari bamwe abigisha atari abisilamu ndetse nta muisilamu ugize kwigisha hano abandi madini hari umwisilamu umwe mu barimu mu hepfo ya 17 uza kwigisha ibya religio by'idini kuko nabandikira bazaga kwigisha iby'amadini bakohereza abantu babo nta wundi muntu yareba yari umuyobozi w'ikigo ntabwo ari umwisilamu abarimu ntabwo ari abisilamu yewe n'abashyiza iyo association ntabwo bose ari abisilamu harimwo abatari abisilamu rwose barahari abisilamu barimo ni babiri abandi bane bose oya batatu ntabwo ari abisilamu urumva rero nicyo kigihamya ko atari abisilamu wende ibindi bakavuga ngo bwari kwa haji kubera ko iyo utihamagara izina ntago ushobora kuryanga ariko ngasanga nta n'ikibazo kunyita haji kuko n'ubundi ndi haji ubundi harimo abacumbika n'abadacumbika ariko ikibabaje ni uko abantu bumvise bakagira ngo amashuri yose arafunze ariko cyo tumenya ko nta muntu ukundwa na bose hariho abagiye bavuga ati sheho ati mashuri ko hagiye bafunze bateze cyamunara byapfuye byashize bana muzabajyanaho tukona abandi bampamagara abandi babyumva ariko ntabwo ariko bimeze ishuri rya segonde ndyo ryafunze irya primaire iracyakora kuva muri maternelle kugeza mu wa gatandatu kuva trokome kuva mambere kugeza mu gatatu riracyakora yose amashuri aharekana ameze neza kandi amazi ameze neza kandi icyiza twizeza ababyeyi nuko nitumara kwishyura idene tugurishije tukona dusigaye turashaka gukora ikigo neza kandi mu minsi imbere ngira ngo tuzabereka ko hari icyo twakoze ku mafaranga tuzasagura tugurishije ubutaka bwa secondaire n'amazi ariho
gahunda ya leta yo gufatira ifunguro rya saa sita ku ishuri mu mashuri yababanza ndetse nayisumbuye. Rwagasana Saidi atangaza ko muri Nyandungu Great Lakes School Complex iyi gahunda yubahirizwa ndetse cyane, akaba anatangaza ko uburyo bafasha abana kwirinda icyorezo cya COVID-19 babushyizemo imbaraga, ngo kuko batabibashije n'intego bihaye zose zo kurerera igihugu babona zitagerwaho. Mugirango nitwe twabaye mu bubahiriza icyo cyifuzo, abanyeshuri bose biga hano sibyo utabishaka turabagaburira primaire mu cyayi saa yine banywa icyayi bose cyane imigate ubundi bakanywa n'amata, hanyuma saa sita n'igice bose abanyeshuri bose bakarya, keka bamwe muri secondaire ba trocome nibo rimwe na rimwe bangaga ngo ntago bashobora kurya iwabaka kubatangira amafaranga, ariko abandi bose bararya. Ariko ikivuzo cyacu ni uko umunyeshuri wa buri mwana, kandi niyo ntego dufite, niko dushaka umunyeshuri atajya asohoka igipangu agiye hanze kujya kurya, bose bagomba hano. Noneho reba iki gihe cya COVID, umunyeshuri agasohoka akajya kuzerera, ntago bari byo. Dufite intego rero, dufite ibikoresho bihagije, amasafuriya yo gutekamo ibikoresho byose, nuko bimeze tugomba kubagaburira rero. Bisibyo nibyo, n'abarimu bacu turabagaburira. Banywa icyayi saa yine bakarya bose turabagaburira igihe bari hano ku ishuri. Icya mbere twashyizeho ibyo Minisiteri y'Uburezi yose yadusabye, aho bakarabira, ubupfukamunwa, ya miti batera ku ntoki, amasabune, byose twarabiteguye. Ubu nta muntu winjira hano mu kigo mbere yo kwinjira abanza agakaraba, hari isabune, hari buri kintu cyose. Ngira ngo ni nayo mpamvu dusaba yuko n'ababyeyi bazagarura hano muri trokome bakagarura abana, ntabwo dukeneye abana bo gusohoka ikigo isaha itageze ngo bagiye kujya kurya. Turashaka ko abanyeshuri bose bazaguma hano batajya bakajya bajya kuzerera ugasama bashobora kwanduza abandi. Mu by'ukuri icyo kintu twakiteguye turagikora, kuko tutagikoze wasanga ikigo cyacu abana bacu bose barwaye, ubwo intego twemeje ntabwo twatuyigezeho. Rwagasana Saidi uhagarariye Nyandungu Great Lakes School Complex mu mategeko, yagize ubutumwa agenera abanyeshuri bigaga mu cyiciro cya kabiri cy'amashuri yisumbuye, ni ukuvuga kuva mu mwaka wa kane, uwa gatanu ndetse n'uwa gatandatu cyanabaye gihagaze gukora muri iki kigo, ndetse anagira ubutumwa agenera ababyeyi bari kurerera muri iri shuri n'abifuza kuharera kuva mu mwaka w'amashuri utaha. Icya mbere mbwira abantu bize hari ku cya kigo twafunze, nuko niba ikigo gifunze ariko banyacyo barahari, ndagira ngo mbabwire ikintu cyo bazashaka kirekeranye n'impapuro zabo ko bigaga, amadiplome yabo dufite, nyaboneka kubaza kuyatwara arahari, ntibagire impungenge, turabibika neza, igihe cyose bazadukenera turacyahari. Bashobora kuza kuri primaire kuhadushakira, kuko seconde zabo itagihari, ariko kuri primaire turahakorera buri gihe. Ibyo rero rwose ntibazagira impungenge, icyo bazakina cyose tuzakibaha. Ikindi icyo nizeza abantu bize hano n'abandi bazaza hano, tuyagira ngo tubabwire yuko tugiye gushyiramo imbaraga zihagije zo kwigisha abana, kugira ngo tugire icyo tugeraho, tugire ku ntego yacu, kandi natwe batuvuge neza ko iyo wigisha abana bagatsinda kugira ngo umuntu wese aragukenera. Niba rero tugisha abana ngo batsinde ntacyo twaba dukora, ni ukuvuga ko icyo twemeje tuba tutagize mu bikorwa, nta n'icyo twadufashije igihugu mbere. Kugira ngo abana bacu bamere neza ni kwabize, kandi guhera hasi ni materinere, nakubwiye yuko tugiye gushaka ibikoresho, ndetse n'abarimu zabamo badashoboye kuko nabo tugiye kongeramo imbaraga tubakurikirane cyane. Udasanga adashoboye tuzamusezerera dushyiremo abashoboye. Ibyo niko twiyemeje kandi dushaka kubikora, kandi si amagambo, bazayibona mu minsi iri imbere, tugira ngo hari ibyo tuzabereka twongeye ku ishuri, bazabona kuri televiziyo, ariko
tubasabe ababyeyi bashaka ko tubana bari kamagambo barebe ibikorwa bavuga ati se abantu ko kubarigisha cyangwa barabeshya nk'abamwe bavuga ngo turabacuruzi ibyo ntawareka kutuka ikintu cyari cyose usibye na president wa republika birwamo tuka kandi babona ibyakoze byose abo rero ntawavuga ngo yabatangira kandi utihamagara izina ntabwo wakuryitaba nubwo ubu nubwo taryitaba neza uri kunze ariko bari guhamagara cyangwa murabizi abo bantu natwe turabafite bagenda badusebya netse hari na concurrence iriho ubusumbane uburushanwe baza bagasanga amashuri yubatse neza hasa neza cyangwa nawe murahareba amashuri ukuntu yubatse ntabwo twaturi abacuruzi ngo twubakishe ibintu nk'ibi kuko ibyubatse kuri amashuri birahenze cyane twakubakisha n'ibyo ari byose tubona ariko twaba ngo abanyeshuri bacu bigire heza bicare neza ahubwo no misiri imbere abarimu bacu bagiye kwambara neza bagiye kwambara neza bose nuzano ubona umwarimu n'umuntu asohotse hanze bivuga turi umwarimu nuko ahaje turashaka kuwambika neza kuba tudafite imbaraga nta banki zikitubaza hirya no hino murakoze kugeza ubu abanyeshuri bari kwiga muri iri shuri by'umwihariko abari kwitegura gukora ikizamini cya leta batangaza ko biteguye neza gutsinda babifashijwemo n'ubuyobozi ndetse n'abarimu babari hafi muri iyi minsi kugira ngo batange umusaruro mu bizamini bari kwitegura.